Shalom, shalom bene data. Twongeye kandi gushimira Imana itugiriye ubuntu, iduhaye umugisha wayo wo kongera kubyuka bigakunda, kugira icyo dukora bikemera, kuba dushobora kugira kuzamura amaboko bigakunda, kugira ikintu cyose wakora bikemera. Ubu ni ubuntu bw'Imana, turabishimira Imana cyane. N'undi wese yaba agwaye, yaba atamerewe neza, ahari turamubwira ngo ubuntu bw'Imana buracahari kugira ngo abashe kugukiza, kugira ngo abashe kugukura aho hantu uri, kuko Imana yacu ni Imana ibasha gukora cyane ibirenze ibyo twe twibwira. Ni Imana ikiza, ni Imana igira neza kandi ikagira neza uko bukeye n'uko bwije, buri saha, buri segonde. Umuntu agomba guhora yiteze ku kubona ineza y'Imana. Rero turashimira Imana cyane, turashima Imana cyane cyane kuko agakiza yaduhaye, kuko impano y'agakiza yaduhaye tutari dukwiriye, tutari tubereye, ariko kuko ari umutunzi w'imbabazi yaratwiyegereje, itugira abana tutari dukwiriye, itugira abana mu rugo. Uyu munsi twitwa abana b'Imana kubw'urukundo n'imbabazi zayo. Reka rero n'uyu munsi twongere kandi dusenge, twongere kandi twegereze Imana, twongere kandi muri kino gitondo uko ubyutse uje ubwira Imana ngo Mana, imbere y'ikintu cyose nakora ndashaka kukubwira ko ndagukunda, ndashaka kugushimira, ndashaka kuvuga ineza yawe, ndashaka kuvuga kugira neza kwawe. Buri munsi, buri munsi tube tuzirikana uwo yatumye tubyuka, tumubwire ngo warakoze, tumushimire, hama tumuragize n'uwundi munsi. Nkunze kubabwira ngo isi y'umwijima irakora cyane mu buryo buri rapide. Rero natwe tugomba gukoresha imbaraga zacu n'umwuka wacu mu gutangatanga, tugasenga kugira ngo dukumire ikibi cyose, kugira ngo twiyegereze Imana, kugira ngo duhishurirwe imigambi y'umwanzi. Nta handi twayihishurirwa atari ku birenge by'umwami no gusabana n'Imana. Reka rero uno munsi dusengere muri iri jambo umwuka yashyize ku mutima. Ni Psaume 143 ku murongo w'umunani, aba ariho duhera. Zaburi 143 ku murongo w'umunani haravuga ngo mu gitondo unyumvishe imbabazi zawe, kuko ari wowe niringira, umenyeshe inzira nkwiriye kunyuramo, kuko ari wowe ncurira umutima. Uwiteka nkiza abanzi banje, ni wowe mpungiyeho ngo umpishe, unyigishe gukora ibyo ushaka, kuko ari wowe Mana yanje. Umwuka wawe mwiza anyobore mu gihugu c'ikibaya. Ndashaka dusengere muri aya majambo, tubwire Imana ngo itwumvishe imbabazi zayo. Hari igihe umuntu abaho yumva nk'aho imbabazi z'Imana ziri kure yiwe, umuntu akabaho yumva nk'aho umengo imbabazi z'Imana ntari kuzumva neza. Ariko Dawidi avuga rino jambo nuko yumvaga nk'aho umengo akeneye kumva imbabazi z'Imana arizo zonyine zigomba kubana nawe kugira ngo abashe kurengerwa n'ibintu byose yaracamwo. Hano munsi wumvise ko yavuze ngo kuko ari wowe ncurira umutima, Uwiteka nkiza abanzi banje. Hari igihe umuntu aba muri situation ikamunaniza, ikamugora, agasigara avuga ngo Mana, usibye imbabazi zawe, usibye, ukabona ibintu byakuremereye byabaye byinshi, maze ukavuga ngo usibye imbabazi z'Imana nizo zankura hano hantu, imbaraga zanje ntabwo byabishobora, ubwenge bwanjye ntabwo byabishobora, usibye imbabazi z'Imana zonyine nizo zonyine zaza zikankura hano, Imana ikandebera imbabazi zayo, maze ikankiza kino kintu, maze ikankiza kino cago, maze ikankiza muri iyi situation. Imbabazi z'Imana rero ziri bugufi bwacu kugira ngo ziturengere. Imbabazi z'Imana ziri bugufi bwacu kugira ngo zibashe gukora ibyo twe tutakwishoboza. Nizo zonyine, nizo zonyine zabasha kugukura muri iyo situation urimwo, nizo zonyine zabasha kugukiza iyo ngwara urimwo. Mwibuke Bartimayo amaze igihe ari impumyi, yaravuze ngo Yesu umwana wa Dawidi, Yesu umwana wa Dawidi, ngirira imbabazi, ngirira imbabazi, unkize, ungirire imbabazi. Maze igihe kinini mfite buno bumuga bwo kutareba, maze igihe kinini meze gutya, nca mu bantu mfite isoni, ariko usibye imbabazi, ngirira imbabazi, ngirira imbabazi, unkize. Natwe rero tureke tubwire Imana muri kino gitondo itugirire imbabazi. Aho hantu uri wumva udashobora aho ibyo situation urimo ubona ko igoye, ubwire Imana ngo ngirira imbabazi, ngirira imbabazi, ngirira imbabazi, unkure muri iyi situation, nyumvishe imbabazi zawe, zinyumvishe. Umuntu wese nasenge gutyo, abumbura akanwa kiwe, tubwire Imana ngo tugirire imbabazi. Numara gusenga gutyo urakomeza dusengera muri Zaburi kugeza ku murongo wa 10, tubwire Imana ngo niyo twiringira. Nta yindi Mana twakwiringira, nta yindi Mana yo kutugirira imbabazi, nta yindi Mana yo kuturengera, nta yindi Mana yo kuduhagararaho atari Imana yacu yonyine yaremye ijuru n'isi. Nta yindi Mana igomba kutumenyesha inzira dukwiriye kunyuramo no kutuyobora usibye iyi Mana yacu. Haleluya. Tubwire Imana ngo Mana, ni wewe wenyine ubasha kutuyobora mu gihugu c'ikibaya, ituyobore mu gihugu ciza, ituyobore ahantu hakwiriye, ituyobore ahantu dushobora kuba turi tukumva tuguwe neza. Niyo yonyine utureberera kure, nta yindi Mana iriho. Reka rero umuntu wese asenge gutyo, dusenge ko Umwuka kuyobora, ariko dusengere muri iri jambo. Mana, duciye bugufi imbere y'amaso yawe, twongeye kugushimira, twongeye kuguha icubahiro, kuko nta yindi Mana ihwanye nawe. Mu bihumeka byose nta yindi Mana iriho, mu bihumeka byose nta yindi Mana ihwanye nawe. Uyu munsi turi imbere y'amaso yawe, turagushimira, turaguha icubahiro, kuko ni wowe gusa, ni wowe twambaza, ni wowe dushima, ni wowe tuvuga, ni wowe urinda intambwe zacu, ni wowe uduhisha imyambi y'umwanzi, ni wowe wenyine utubyutsa amahoro ugatuma tubaho tuguwe neza. Usibye imbabazi zawe zonyine nta kindi kintu catubeshaho, nta kindi kintu cadukomeza muri uru rugendo. Ayo Mana, turaciye bugufi imbere yawe, turavuze ngo reka izina ryawe ryubahwe, turavuze ngo reka ubwami bwawe buze, turavuze ngo reka izina ryawe rishigwe hejuru. Erega nta yindi Mana ihwanye nawe. Ibihumeka byose, ibiriho byose, reka bivuge gukomera kwawe, reka bivuge icubahiro cawe. Nta yindi Mana, nta yindi Mana twabonye iturengera atari wewe, nta yindi Mana twabonye itwambutsa atari wewe, nta yindi Mana twabonye iduhagararaho atari wewe, nta yindi Mana twabonye iduhisha imyambi y'umwanzi atari wewe. Ni wowe wenyine utubera ingabo idukingira imyambi yose y'umwanzi. Haleluya, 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 haleluya. Turagushimiye, turaguhaye icubahiro. Erega nta yindi Mana, erega nta yindi Mana twabonye idukura aho twari ture kure cyane, aho umubyeyi atari kudukura, aho abavandimwe batari kudukura, ariko wowe ukaza ukadukurayo, ukadukurayo, ukatwambika umwambaro w'agaciro, ukatwambura umwambaro w'ikivume, maze ukatwambika umwambaro w'ubwiza bwawe, ukatwambika umwambaro wo kurabagirana, maze ukavuga ngo muri abanje, muri abana banje. Ubu turi abana mu rugo kubwo rukundo rwawe rwatumye twiyegereza, kubw'agakiza, kubw'impano y'agakiza waduhaye, ubu watugize abaragwa mu rugo kwa Data. Reka rero Mwami wumve amashimwe tugushimira muri kino gitondo. Umuntu wese aho aherereye avuga ishimwe ryawe, umuntu wese aho aherereye avuga gukomera kwawe. Ibihumeka byose, ibihumeka byose, reka bivuge icubahiro cawe. Tuyifatikanyije n'abamarayika n'ibinyabugingo kuvuga ngo urera, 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 urakiranuka mu byo uvuga no mu byo ukora. Reka rero Mwami wanje, muri kano kanya wumve isengesho tugiye kugusenga uyu munsi mwiza waturemeye kugira ngo tuwishimiremwo, kugira ngo tuwunezererwemwo. Dawidi yaravuze ngo mu gitondo unyumvishe imbabazi zawe. Reka Mwami wanje, Mwami wanje, kuri uyu munsi utwumvishe imbabazi zawe, utwumvishe imbabazi zawe. Olibo talila sodoria mosaya, twumvishe imbabazi zawe Mwami, twumvishe imbabazi zawe Mwami. Umvisha buri muntu wese imbabazi zawe, umvisha buri muntu wese imbabazi zawe. Hari uwumva nk'aho ngo ziri kure yiwe, ariko imbabazi zawe zituma tudashiraho, imbabazi zawe nizo zitubeshaho. Reka rero Mwami, imbabazi zawe zitwitangira imbere, reka imbabazi zawe zituvuganire, reka imbabazi zawe zitwitangira imbere, zituvuganire hahandi tudashoboye kwivuganira, hahandi turazikeneye. Usibye imbabazi zawe gusa Mwami, nizo zakura umuntu muri situation arimwo. Usibye imbabazi zawe zonyine Mwami, nizo zadukiriza abagwayi bagwaye. Usibye imbabazi zawe zonyine Mwami, nizo zadukiza ingwara zose. O libo sandala bolia moshaya, reka imbabazi zawe, reka imbabazi zawe, reka imbabazi zawe. Rotalamanda ladilili bondolo zolila sondolo paya, reka imbabazi zawe. bwawe, reka imbabazi zawe zigwire, reka imbabazi zawe tuzumve, reka umuntu wese yumve imbabazi zawe. Oh haleluya! Nk'uko Barutimayo yavuze, yaravuze ngo: "Yesu umwana wa Dawidi, ngirira imbabazi. Yesu umwana wa Dawidi, tugirire imbabazi, tugirire ibambe, tugirire imbabazi, udukize, tugirire imbabazi, udukize, udukize, udukize imyami yose y'umwanzi, udukize. Yesu umwana wa Dawidi, tugirire imbabazi, utwambike imbaraga muri kino gihe, tugirire imbabazi, uduhagurutse. Yesu umwana wa Dawidi, Yesu umwana wa Dawidi, turaciye bugufi imbere yawe. Ngwino tuyobore, ngwino tuyobore, ngwino tuyobore Mwami, utuyobore ahakwiriye. Ni wowe twiringiye kugira ngo utwereke inzira tugomba kunyuramo. Ngwino uyobore intambwe zacu, ngwino uyobore ibyo dukora n'ibitekerezo byacu. Ni wowe wenyine wo kutuyobora ukatwereka aho tugomba kunyura. Ni wowe wenyine ugomba kutuyobora ukatwerekeza, Mwami wanje, mu kibaya lidaramanda lazarita latoria boshaya. Yobora ubwoko bwawe, yobora abana bawe, ubayoborere, Mwami wanje, mu kibaya, ubayobore ahakwiriye, aho bagomba, Mwami wanje, kugera bakumva baguwe neza. Mwami, ni wowe twiringiye, nta wundi twiringiye atari wewe, nta yindi mana twiringiye atari wewe, nta yindi mana twiringira ntidukorwe n'isoni atari wewe. Ni wowe wenyine twiringira ntidukorwe n'isoni, ni wowe wenyine abantu babiringira ntibakorwe n'isoni. Reka rero, Mwami waje, usange buri muntu wese, usange buri muntu wese ahari akeneye, Mwami waje, kuyoborwa nawe. Reka, Mwami waje, umuyobore, utuyobore aho dushakishiriza, utuyobore mu byo dukora umurimo wawe, utuyobore mu byo tuvuga no mu byo dukora, utuyobore, utuyobore, utuyobore. Ni wowe twiringiye, ni wowe utureberera kure, ni wowe umenya ibidukwiriye ku munsi ku wundi, ni wowe umenya. Ijambo ryawe rirambwira ngo ni wowe mwungere mwiza, ngo kandi umwungere mwiza ngo amenye intama ziwe. Rero umwungere amenya aho intama zigomba kurisha, akamenya n'aho, Mwami wanje, ahari ubwatsi bwiza. Niyo mpamvu rero ugomba kutuyobora, Mwami. Turinginga inyobozo yawe ngo utuyobore, Mwami waje, mu canya c'ubwatsi bukwiriye. Turagushimiye. Reka umuntu wese muri kino gitondo aho agiye gushakishiriza abone faveur yawe, abone imbabazi zawe, abone kugira neza kwawe. Imbuto yose batera, Mwami, yunguke. Imbuto yose batera, Mwami, yunguke. Ikintu cyose batera abone umusaruro. Reka, Mwami wawe, utanga umusaruro ku umuntu wese yakora, Mwami, abone ineza yawe. Turingingira rero, Mwami wanje, buri wese, Mwami wanje, ureke ubuntu bwawe butwikira abana bacu, butwikira imiryango yacu, butwikira abavandimwe bacu, butwikira itorero n'ibihugu byacu. Ubuntu bwawe butugote, butumurikire. Ahasigaye icubahiro cawe kiganze kandi gitegeke. Urakoze Yesu, urakoze gitare c'amahanga, urakoze kuduhaye umunsi mwiza w'umugisha. Turasenya umwuka wa accident, turasenya umwuka w'impfu ziri prématurées, turasenya umwuka wose utakuvaho. Ikintu cyose kitakuvaho cyose, imbuto yose itatewe nawe, reka irandurwe mu izina rya Yesu. Ahasigaye ibendera ryawe rizamuke kandi rikore umurimo, ibendera ryawe ry'amashimwe riganze mu miryango y'ubwoko bwawe, abantu bose bahorana impamvu yo guhora bagushimira. Urakoze Yesu, tubisenze mu izina ryawe ryera Yesu Kirisito wapfuye kandi akazuka, amen.